aje kubanzamo Hamisa Kim Blessing Gopi na yagarukaga faze return mu munsi wa 10 Ndori Jean Claude ubwo biyo bigaragara ko hari cyo aba yakoze umukino akaba utangije ubona ko mu kibuga hagati barimo baragundagura Tarsis arongera rusubirana bamukorera ikosa arabyiwe Kona kick ikipe ya Gorilla witwa Proteari yarakanguye Chuzo Emegayer Proti warufashe icyemezo hariya shot yari nko muri metero nka 30 uvuye ku izamu rya Chuzo Emegayer shot ryihutaga cyane kona ari bwo bwa mbere ibonetse oya barimo barakina niyo mpamvu natwe tunyuza muri na kujugunya umupira attention Dinho Dinho fatu umupira ariya awushira neza cyane hariya kwa Victor Murda subiza kwa Dinho Dinho ashira umupira ariya kuri twa Yves Tete Croise ndani Gorilla moya Gaso United abira fuego nyuma yo kumara umwanya ekipe ya Gorilla ikwisirisimye imbere y'izamu ry'ikipe ya Gaso United nyuma y'ishoti yarateye Prote umupira ukajya muri kona kona mbere ikipe ya Gorilla bateye bateranye ubwenge cyane Dinho 18 hafi byinuze yakareka oya ni 18 ari abayemo kurarira ni 18 18 hafi byinuze yakareka oya ni 18 ari abayemo kurarira 18 hafi byinuze yakareka oya 18 hafi byinuze yakareka oya ni 18 hafi byinuze yakareka oya ni 18 Idrissa papa Idrissa papa Idrissa gongara ni Kufra Iva mukoreye ikosa mu kibuga hagati ni Kufra ikipe ya Gaso United Kufra rero ije Nonso urabona ko bari bashatse kwiba. Eh, barashatse kwiba kandi harajye gutanga ikarita aravuga ati mubanze mureke. Yayiconzemo. Attention! Ariko agapira aragafata amatumere hano. Nta na offside yarabayemo. Nayo. Sibira kubwiraga. Yayiconzemo. Attention! Ariko agapira aragafata amatumere hano. Nta na offside yarabaye. Yayiconzemo. Attention! Ariko agapira aragafata amatumere hano. Yayiconzemo. Attention! Ariko agapira aragafata amatumere. Yayiconzemo. Attention! Ariko agapira aragafata amatumere hano. Nano imikino itatu kuva Gorilla yazamuka. Gorilla yabaye muravumba. Itatu yarayitsinze banganya umwe. Cyane. Chomeka passe kwa Raver Jumeko! Goal! Resola! Gaso United Jumeku Yishuri gitego Gaso United ari yamufashe uwitwa Akimara akamusunikira gato cyane ariya rekuri shot uwitwa Matumere Ronarasha Fuego Umuzamu Matumere Arnold umupira wari muri Angle Ferme umupira ugendera hasi nta ubusirisi yabayeho na deflection yabayeho umupira arangije ananirwa kuwufata nyamara we arimo aratonganya defense ari kurebya hano umupira uterewe muri Angle Ferme na deflection ndetse nta ubusirisi yageze baho umuzamu hano navuga ko ari kosa rye kurabona ko nabakiri bahise bacika intege Matumere Arnold unani kurokora ikipe ya Gorilla nyamara aho bari bamukeneye ari bagombaga gukora iryo tandukaniro uwitwa rero Maxwell Wababonye abagore Maripang Theodore Maripang Chomeka pass ndende kwa Kevin muri box Kevin cyangwa umuntu ari yaramusebya babiri batatu shot chipe ya Gaso United Idrissa Ratigite Theodore Maripang Chomeka pass ndende kwa Kevin muri box Kevin cyangwa umuntu ari yaramusebya babiri batatu shot chipe ya Gaso United Idrissa Maripang Theodore Maripang
chomeka passe ndende kwa Kevin muri box. Kevin chagumuntu ari aramusebya babiri batatu shot bo chipe ya Gasogi United Idrissa Ratigitego ariya Theodore Maripango chomeka passe ndende kwa Kevin muri box. Kevin chagumuntu ari aramusebya babiri batatu shot bo Gasogi United buri gitego. Attention, Kim Beresa! Goal! Gasogi United! Kunganya wambere! Mateka byari bitarabaho Gasogi United kino gitego cyiteretse ku mwanya wa mbere Theodore Maripango fuego nyuma yo kwisirisimbya cyane imbere y'izamu ry'ikipe ya Gorilla nyuma yo kugira icyambu uruhande rw'iburyo rw'abaterwa bugarizwa ikipe ya Gorilla Akimu ndetse na Kevin bakomeje kuzonga cyane uruhande rw'iburyo rw'ikipe Yagora muri amyugariro akiba afashe icyemezo arazamuka azunza ka centre hariya witwa Theodore Maripango n'ubundi mukanya warumaze guhusha uburyo clear chance ariko kuno shuro akoze interior DPA adepoza neza none umupira wabonye na timing arange atashyira kuri deuxième poteau ikipe ya Gasogi United bonitego cyayo cya kabiri ni Gasogi United yarakomeje kwisirisa inyemereza muri ikipe yagora abonaga ko ari ikintu kirimo kiratutumba kandi ya Gorilla Football Club